Mukenke mwakabaho mwe. Ukinga hongera inyana ubwatsi, ukinga hongera inka mu zindi, ukinga. Amashyi cyane, twakire Maso y'Inyana. Namuhaye amashyi. Rero n'abarema bakurya simanyinga kumanya ibari juju. Icyana cy'inzobe, icyana cy'inzobe kigiriye muganga, icyana cy'inzobe. DJ, play the bro. Sunshine. Hola, murakoze cyane. Hano harimo abamotari. Mbere na mbere ndabanza gusuhuza abamotari bajya banega moto bakayintega ahantu njya nitambukira nkagera nkayisekura. Ndabasubije cyane kabisa. Ejo bundi hari umuntu w'umubosi wihaye kabisa yaparitse imodoka, ndakugendera nyikubita urutugu nk'uyisuhuza, mba nyimenye rétroviseur. Arasohoka, arangije arabwira ati: "Bro, bimeze bite se?" Arambwira ati: "Ntugire ikibazo, nayibonye plaque, ati, turaza kubikurikirana." Hanyuma harimo burangiye nibwira ahantu mu ntara hari inzira rero ziba ziri mu byaro, ari nko hagati y'amashyamba. Hari ukuntu najyaga nitahira nka saa 4, hari ahantu habi cyane, iyo watindaga bakugiriraga nabi. Navuze ni ibi bintu ugomba kubyigaho, kubera ko ndi mu bantu bashobora kuba bareba cyane muri ino si. Ndashaka kugenda nacanye amatara maremare. Urangira telefone imurika cyane, narayicanye ndahatambuka. Iyo niyo technique kugira ngo manyure, niyo nakoreshaga. Nagendaga nacanye amatara bakagira ngo ni bya bimoto by'abapolisi. Hanyuma rero umunsi umwe nari ndi kugenda nacanye, abantu bati: "Uyu mujama mwana si ashaka kuba atubeshya bro, atarabona kabisa. Turabona rero atari ari kugenderaho." Baza kunyiga umutwe, bagira batya umutipe aguma mu nzira ndi kugenda, bitagenda mba ndamukanagiye igitsisino ndagica. Ati: "Ya," ati: "wa mutipe burya kuko nta kirimo bana." Ubwo ariko najya nigendera gake gake, noneho agera nko mu nzira ajya agira ikibazo cyo kugenda dusuhuza n'Abanyarwanda. Abanyarwanda tugira umuco wo kugenda dusuhuza. Noneho buriya njyewe nanjye navuze nti ngomba kugenda nk'Abanyarwanda, nkagenda mbasuhuza. Gusa umwe rero, hari ukuntu mu byaro bagera gutya bakazirika amatungo nko ku migunguzi arimo kurisha. Iri imico. Nza gutambuka umunsi umwe, ndavuga ni mwiriwe, nsanga ni ihene ndi gusuhuza, suhuza ihene iziritse bro. Ihene irakomeza iryana umujunjamo, irakomeza irihishiriza, nanjye ndakomeza ndagenda. Asante sana, murakoze cyane. Ukinga hongera inyana ubwatsi, ukinga hongera inka mu zindi. Ukinga.